Waba ukoresha Chili ariko ukaba wibaza niba koko ushobora kubikuza amafaranga, cyangwa se ahubwo hari na bamwe muri mwe bamwibaza cyangwa se mubona bavuga ati ngo Chili ni scam. Ese koko Chili ni scam? Oya, reka ngusubizeho gatoya mbere yuko mbyinjiramo cyane. Chili ntabwo ari scam. Ahehe, gusa nanone ushobora kumva ari scam muri ubu buryo bitewe n'uburyo ugiye kubyumva. Niyo mpamvu ino video uri buze kuyireba neza, iyi video akaba ari iyawe. Ubundi Chili dukoreramo coin yitwa RI, akaba ariyo yabyizwamo amafaranga. Ese ubundi RI bavuga nk'amafaranga ya nyayo cyangwa ni inkuru gusa? Nanjye narabigerageje, nanakora n'ubushakashatsi bwimbitse ku bantu benshi bagiye batandukanye n'ahantu henshi hatandukanye, ndetse nanjye ubwanjye ndabikora. None reka nkwereke ukuri kose utikanga. Uhawe ikaze kuri Profe 250. Njye kukwereka ukuri kose. Niyo mpamvu niba waragerageje gukoresha Chili, reba iyi video kugeza igeze ku musozo, maze wimenyere mbere, bimenye mbere y'uko utangira cyangwa se kubikuza bwa mbere. Uhawe ikaze kuri Profe 250. Kanda like kuri iyi video, ukore subscription, ukore like kuri ino video kugeza uzajya ubona ibiganiro byose by'ubwenge. Muhawe ikaze. Wow, mureke dutangire no kubikuza. Mbere yuko iyo video nyikora, nayikoze kubera ko mwambwiye yuko muyishaka muri benshi, nabishyize muri groupe ya WhatsApp mutora ko nyibashyiriye uyu munsi. Gusa ibyo hakari agaciyemo. Reka nkwereke ibintu bine ukeneye kugira ngo ubashe kuba wabikuza muri Chili. Ni ibintu bine ugomba kuba wujuje ugahita ubikuza muri Chili. Akaba ino video ngiye kuyigarukaho bwa nyuma. Iyi ngiyi ino video rava byose ubisobanukiwe, ufashwe n'umwanzuro w'icyo ugomba gukora kuri Chili, niba uyikomeza cyangwa se uhagarika. Twagiye. Ikintu cya mbere usabaga muri bine, ikintu cya mbere ni ukuba warakoze KYC. KYC mu yandi magambo, know your customer identification. Ni ukuvuga ko Chili iba yemeje yuko uri umukoresha wayo wemewe bya nyabyo. Gukora KYC ni ibintu bisanzwe, ibyo ngibyo nanabibereka, ariko banza umenye ibintu byose. Ikintu cya kabiri usabwa kugira ngo ubikuze, niba umaze gukora KYC koko irangiye, ugomba byibura kuba ufite minimum yo kubikuza cyangwa se amafaranga ntarengwa aherwaho kugira ngo ufungure ubikuze, ni ama USDT 10 cyangwa se 20. Gusa naje gukora ubushakashatsi mbona yuko hari n'abavuga yuko minimum ari amadolari 50. Minimum amadolari 50. Ikintu cya gatatu noneho, niba ibyo ngibyo byujuje, ubu umaze gukora KYC, ufite na minimum yo kubikuza amadolari 10 arenga, ugomba noneho kugomba kugira ngo ubikuze, nuze no kubikuza uzagusaba ngo ugomba kugura grass. Grass ni ukuvuga tugomba kugura ama grasses iyo kugira ngo nyine wemererwe kuba wafungura, kwemererwa kuba wabikuza, ugakura amafaranga wari ufite kuri Chili app ukayashyira muri wallet. Ari nacyo kintu cya kane tugiye kuzaho, ko ugomba kuba ufite wallet nka Trust Wallet na Binance kugira ngo wemererwe kuba wazohereza ukazibikuza ndetse bakugera kuri mobile money yawe. Mbere ko nkomeza n'ibibazo bindi abantu bahura nabyo, reka nsubiremo ikibazo cya gatatu. Ikibazo cya gatatu cyangwa se ikintu cya gatatu ugomba kuba wuje, ruvuga ati kugura grasses, wenda ndabigarukaho ukomeze ino video. Grasses urayigura kugira ngo ubashe kuba wakorera amafaranga menshi, unafungurirwe uburyo bwo kuba wakemererwa kubikuza. Reka turabigarukaho. Hari ibibazo bimwe na bimwe abantu bagiye bahura nabyo, ni bimwe bibaza mu buryo bwo kugura grass. Ese ubundi grass igura angahe? Ese ubundi ni itegeko kuyigura? Ariko nanone benshi bagaragaza ko grass imwe ya makeya byibura ushobora kuba wagura igura amadolari 2 cyangwa se amadolari 3. Gusa si ihame kuri buri wese. Rimwe na rimwe ntabwo bihagije kugira ngo ubikuze. Hari igihe system iguha kugura indi grass cyangwa kwishyura indi VIP subscription mbere y'uko ufungurirwa withdraw cyangwa se kubikuza. Abandi bavuga ko abandi bavuze ko naje kureba ko abandi baje kubona yuko baravuga ngo bamwe bahuye n'ikibazo yuko bafite ama USDT menshi cyane kuri Chili app, ariko batabona uburyo buhamwe bwo kuba babikuza bitewe n'imiterere y'aho batuye cyangwa ibibazo bya tekinike, system yabo yajaminze cyangwa se ibindi bibazo runaka. Rero bisobanuye ko ntabwo ari Chili, ntabwo ari igitangaza cyangwa se ari magic. Hari ibyo usabaga kandi usaba gukora ukabikorana ubwitonzi. Dore icyo gukora rero, niba umaze kumva ibyo byose ukaba wisobanukiwe, hari icyo ugomba gukora. Niba ushaka kubikuza bwa mbere, dore uko wabigenza. Tangira gukoresha Chili bisanzwe, ureba video. cyangwa ukoreshe referral code yawe, cyangwa ubone ama bonus yo aturutse mu ma airdrop. Ikintu cya kabiri, nuramuka ugejeje ama USDT 20 cyangwa 10, gura Grass imwe ifite durability isobanutse. Icya gatatu, reba niba withdraw option igaragara hamwe babikuriza, niba hari unlocked bifunguye, kuko niba wenda umaze kuvuga ngo mfashe risk nguze Grass, ukoreshe crypto wallet ifite TRC20 iturutse muri Binance account. Noneho icya nyuma, nubona kubona imessage ikubwira yuko nuramuka ubonye indi message ikubwira yuko ugomba kugura indi Grass cyangwa se indi VIP, humura, banza usobanukirwe neza mbere yuko wongera gutanga andi mafaranga. Nsoza rero, niba waratekereje ko iyi Chill itanga amafaranga bya nyabyo koko, oya, ntabwo wibeshye, oya, ntabwo wibeshye. Chill ntabwo ari scam, ariko nk'ahandi hose hari ibyo ugomba kumenya mbere y'uko ubigeraho. Ugire amahitamo meza, wimenyereze neza, kandi niba hari icyo utasobanukiwe neza, muri comment section haragutegereje. Prophet 250 ndacyahari ngo ngufashe gukora ibintu uzi neza utikanga. Mu magambo make, kugira ngo ubikuze kuri Chill bisaba kuba waraguze grasses runaka, kuyigura at your own risk, ni kuri risk zawe. Mu yandi magambo, ukuri kose ndakubahaye, Chill ntabwo nzongera kuyigarukaho mu gihe kereka hari impinduka zibayeho. Mugire ibihe byiza rero, munyandikire hasi muri commentaire, mugire ibihe byiza nyine muvugane. Nitwa Professor Prophet 250 Akano YouTube channel. Imana ibahe umugisha, video buri munsi saa 12 za nimugoroba, muhawe ikaze.